Njye naracomye, mushumba, narirashe ibikoresho. Kwirasa ntabwo wamenya ibyo ari byo. Narirashe. Babyita kuroringa mwana. Wumva ndi gukuramo imbuto, kandi iyo umaze gucoma uhita ufata ingendo zawe, icyo bita bawusi. Ese ubwo baba bamaze gucoma ukajyana nka Babiloni, tufata ingendo zawe. None uwagendaga nk'indara, nk'iniga, asigaye agenda nk'abapasiteri. Asomye ijambo rivuga ngo ni njyewe ukomeretsa kandi ninjye nanjye wipfana abantu. Rero wipfana abantu ko mwaje mwinjira hano, mwigeze mubona hari icyapa kimanitseho ko iki ari ikigo cy'imfubyi cyangwa gifasha abatishoboye? Si itorero angirikani. Wahagarara mu bandi ukajya ubona uri uko ubwo warize. Rero wareba diporome yawe aho iri muri mare, ubwo waradepoje imyaka 8, wajya urya danse ubundi koko ubu narizera umushukushuku. Ubu abantu bagenda bafite ibikomere, basekwe n'abantu n'abagenda, ku buryo agushimangira ijambo Umwuka Wera. Imana ishimwe ko twamenye Yesu ugenda twomora ibikomere. Siko bambenze, barambenze disi, kandi ntawe upfa atamwaye. Kanyihanaguze numve uko bimera, ukuntu kavamo. Rero biraryoshye, urakuramo kamwe. Watumaramo ukurura kabisa. Byose ni inyungu z'agakiza tu. Kera uzi ukuntu twihanaguraga se? Jyayo, nta kibazo. Ndakura, ndakura. Mureka ajyeyo. Mwari ukora idashira, wayikoreye imirimo yawe iguherekeze. Ansigiye abana, umudamu we nahaguruke anzanire abana bose adashigaje n'umwe. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe, Imana ihimbazwe cyane. Nshimye Imana ko Teogene yabonye ubugingo, yakoze imirimo ngewe ntari gukora. Yesu ashimwe. Biragoye cyane muri uyu mwanya kubera icyo navuga, kuko ari ibihe binduhije kandi bitanyoroheye namba, ariko ndashaka kubaha ku buhamya ho gatoya. Uyu ni mama, uyu ni papa. Jacques ni musaza wanjye ankurikira bwa gatatu. Mama yadusigaranye turi abana b'imfubyi, turi abana bane, turi abahungu babiri n'abakobwa babiri. Papa apfa turi abana bato cyane. Mama apfakara ari mutoya. Akimara gupfakara, abantu bakazajya baza bakamubwira ati: "Duha abana, duha abana, nawe ugenda ushaka ubuzima bwawe, dore upfakaye uri mutoya, ntabwo uzashobora kubarera." Arangije atwizirikaho, turyana ubusa, inzara iratwica. Ariko kimwe cyo twarasengaga, nubwo nari muto. Mama yajyaga muri niba ture tukajyana mu materaniro, tukajyana. Imana ikavugana natwe itubwira heza izatugeza, ibyiza izadukorera. Igihe cyaje kugera, izana uyu mupapa mu buzima bwa mama, mu buzima bwacu, mbese imuzana mu buzima bwacu. Papa, ndabigushimiye, araturera. Twababwira mukomere, muhumure. Muri kureba inshuti za pasiteri, murimo murarebera iteraniro. Hano hari itorero, hari abantu b'Imana, muzabaho. Create a slow, emotional, international soundtrack for us.